musanza ajya gukatesha ndasigara yicaye yicaye kuri aka karyango kora ko hehe babona nyine arasepfuwe bamuryamisha hasi abaganga bahageze ya Hari masaha y'icamutse yo kuri wa mbere tariki ya 28 werwa umwaka 2022 muri gare ya Nyabugogo iherereye mu murenge wa Kimisagara humvikanye inkuru y'umubyeyi wari kumwe n'umugabo we ubwo bari bamaze kusezererwa kwa muganga ngo uwo mubyeyi agashiramo umwuka ngo mu gihe umugabo yarimo akatisha itike y'urugendo nk'uko aba bakura muri gare ya Nyabugogo babidutangariza Yemba kwa muganga bari babonye akize nago bize. Gusa umusaza yatubwiraga ko bagusezere ku bitaro yarafite ibipapuro. Nuko ageze hano kubiri bagaritse. Nuko umugabo yafatishije bagira ngo bamujyane mu modoka aravuga ngo ari kumva ari mu muryango aba yakuri iyo safari. Ubwo byanze ashira nguvu. Oya hari igihugu n'abarwayi bagusezereye. Ngo yararwaye imyaka. Urego yararwaye imyaka ibi. Dero kura bari bagusezereye kubakohereje ku bitaro bya Kiributa hari igihe ubushobozi buhari buce bakakubwira batutega imodoka wari no gukina igihe nyine yararabyanjya kwivuza muri butaro hari hano abarwayi benshi barabasezerera bagira hano bagapfa hari uyu mugabo bazi neza nabahamakuru yicaye kuri aka karyango kora ko hehe babona nyine arasepfuwe bamuryamisha hasi Bakomeza bavuga ko muri iyi gare ya Nyabugogo abantu batatu bamaze kuhabura ubuzima ngo ibintu bikomeje kubabera amayobera. Robert ejo bundi yazanye umugenzi. Yazanye umugenzi yapfira mu modoka ngo yapfuye. Iyi ngiyi ikurikiye Arusa. Yazanye umuntu apfira mu modoka. Bamusukereye imiryango mu kwezi kumwe. Urumva? Iyo mpamvu nabwo yumvikana. Bakujyana aho hantu bibera. Abantu bari gutera aho uko bimeze umuntu ari muzima ugasanga umuntu arapfuye ubundi hano muri gare ntagakwiye kudushakira poste de sante n'umuntu yaza gutega ya leta bakabanza bamukorera ubutabazi bw'ibanze Abakora mu iki kigo gitegerwa imodoka nk'ikivuzo cyabo bakomeza basaba ubuyobozi ko muri igare ya Nyabugogo hashyirwamo poste de sante ngo mu gihe hagira uharembera akaba yatabarwa bwangu ndetse ikivuzo cyabo ubwo twakigezaga ku buyobozi bw'umujyi wa Kigali byadukundiye ku murongo wa telefone w'ikivuzo cyabo kizahabwa umurongo nabyo tukatuzabigarukaho makuru yacu ataha Jean-Pierre Kamanzi Bitin TV mujya Kigali Mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki 28 z'ukwa gatatu nibwo bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Nyanza mu mudugudu w'Abaganga bavuga ko baje gutungurwa n'uko baje kwiturwaho n'inzego z'umutekano harimo abambaye civile bakagenda ngo bafata abaturage babambika amapingu ndetse abandi baturage bagahezwa mu ngo gusa ngo umwe mu baturage wagiye gufatirwa iwe mu rugo yababereye ibamba ku buryo kumusohora iwe mu rugo babanje kumena ikirahure cy'urugi ubundi bagakingurira imbere bakamuta muri yombi ubwo abaturage batuye muri uyu mudugudu bari babibwemo ikikango gikomeye cyane kuko bari babujijwe kuvugisha itangazamakuru ubajije wese akavuga ko adatuye hafi aho ngariko n'ubusanzwe muri aka gace bahangayikijwe n'ikibazo cy'abajura babagereje Nanjye mageze none aha ntago nzi uko bimeze. Maguru na mageze none. Abafashwe ni bangahe? Yewe ambashije kubona bicaye hariya na abadamu babiri bicaye hariya inyuma abandi ntago mbizi. Kuri numvise nkigera hano ngo ni ahantu ngo bibye nanjye abibye ntago mbazi. Iba ari bari abadamu simbizi. Nanjye mageze nsanga ngo abantu ngo bafashe baje gufata ababajura nibwo ntihagera ntago nakurikiye neza aba bafashwe yabo bari abadamu yabo bari muri iyi modoka ya Vigo hari abo musanzwe muzika ari abajura
Nje ni mukina havo ntago ntuye ntuye hano. Eh. Nje mu rugo nyihagera ahubwo ndimo ndabaza ubwo ababizi neza yatubwira. Ntago ndamenya ngo ni biki nibwo nyihagera nanye. Je nsanga abantu burira imodoka babapakira sinzi uko byagenze. Nanye mageze gure. Ijana kwijana na urumva abo bantu ntago bagakwiye kujya bahohoterwa gutyo. Sigo. Umutekano meze nabi. Hano kwidembe ruguru bamaze iminsi barafashe umuntu ngo baramukubita bamugira inoge. Akubiswe nande? Ntiwamenya ni ibisambo nyine. Urumva? Hano hirya inyuma hari umudamu ngo ejo bundi ngo bahamburiye ngo fone. Hano hirya inyuma. Hano hirya inyuma. Ejo bundi nanone mu rukerera hariya haruguru kuri kiliziya gatolika. Hari undi muntu bahajwigiririje mu gitondo cya kare. Ahangaha habaho gushekurwa amatelefone, gukubitwa kw'abantu bakabambura ibyabo. Aho uhereye saa 12 ntabwo ushobora kugenda mu muhanda wisanzuye. Ahangaha hari abantu bafashwe, barakekwa hiki? Barakekwaho ubujura bwo gushekuza amatelefone no kuba yenda batobora n'inzu gutyo n'umutekano muke nyine ni ikibazo cy'abajura muri rusange. Makuru wa BTN TV yageraga aho zino nzego z'umutekano zari ziri ndetse n'imodoka y'isuku n'umutekano w'umurenge wa Gatenga n'imodoka yo mu bwoko bwa Vigo ya Rift Plaque RAC 462R ari nayo yari yicajwemo bamwe mu baturage bari bamaze gutabwa muri yombi barimo kugenda babambika amapingu. Umwe mu bari bafite amapingu wambaye sivile yahise asimbukira umunyamakuru ahanaka telefone ndetse n'uyu munyamakuru yambikwa amapingu ibitigeze binezeza abaturage habe na habaye ikibazo cyo gukubita umufata umunyamakuru. Umunyamakuru bigenze bite kugira ngo mwambike amapingu? Aramanutse nyine ari gukamera abapolisi babo baramufashe bahita bamwambika amapingu no guhohote. Jyewe ngera hano nsanze uwo munyamakuru yambaye amapingu ariko ntabwo namenye ngo se byagenze gute. Ariko nanjye ku makuru mfashe mu byo mbashije kumenya nuko nsanze nyine yambaye amapingu, abo nsanze ngeze ngo ndababaza bambwira ko yaje avuye kuri moto atangira gufotora, bityo inzego z'umutekano zafataga abo bajura cyangwa se bari baje kureba abantu bahita bamufata bamwambika amapingu. Byafata nk'ihohoterwa niko nabibonamo. Umukuru w'uyu mudugudu ibi byabereyemo wari urimo gukora raporo yashyikirije abari bari muri iyi modoka ya Vigo yirinze kugira icyo atangariza itangazamakuru, ahubwo ahita yurira moto akuramo ke karenge. Ibyatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatenga ku murongo wa telefone Bwana Mugisha Emmanuel, avuga ko ngo ibingibi abakozi babo batari babimumenyesha ngo kuko we yiriwe mu nama, ariko yari yatwijeje ko araza kongera kutuvugisha ubwo aramenya andi makuru. Mvuye mu nama mu mujyi sindavugana n'abakozi nimara kubavugana nabo ndakubwira. Bivuze ngo ibi byakozwe nabo byakozwe mutabizi? Ndakubwira mu kanya, mvuye mu nama ndakubwira mu kanya. Gusa ubwo twatunganyaga iyi nkuru twagerageje kongera kumuhamagara ntiyitaba telefone ye ngendanwa. Nubwo polisi yaje gutangariza BTN TV ko bari bari mu mukwabo wo gufata abakekwaho ubujura, kandi ngo uyu munyamakuru bakaba bamwambitse amapingu batari bakamenye neza ko ari umunyamakuru, ngo kuko nyuma yo gusobanukirwa ko ari umunyamakuru kandi w'umwuga yaje gukurwaho aya mapingu. BTN TV mu murenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Haba sangira kamara kabone bashenye ngombemo. Nibaza urahanga banjanye mba nk'umunyarwanda n'icyo kintu cyanyu. Ni umukecuru witwa Mukamukama Godelive w'imyaka 55 y'amavuko utuye mu mudugudu wa Tetero, aha ni mu kagari ka Rugaramani mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Inzu yabagamo ubu ngubu itegeshejwe ibiti, yarahomotse irika, uyihagaze iruhande kugira ngo uhave itakuguyeho nihamana. Ibi ni byo byatumye ayisohokamo igiteraganya. Icyabiteye ngo yaje gusaba icyangombwa cyo kuvugurura,
hari mu mwaka wa 2018 cyo gyaza kugihabwa ariko nyuma yaho atarabona ubushobozi kuko aba mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe aza kugira ikibazo COVID ije abari bamwemerewe ubufasha bahita babura ndetse n'ibikorwa byinshi birahagarara nyuma ariko byaje gumira kumira ari haboneka urubyiruko rwemera kumubumbira amatafari no kumusanira gace nyuma ariko byaje kwangwa none umwinje niwe murenge ya musaba ko agomba kwandikira karere nyuma ngo byakwanga akajya ku mujyi wa Kigali. Ibi byaje gukorwa noneho yimwa icyangombwa cyo kuvugurura cyangwa se cyo gusana. Tuganira nawe yagarukaga mu bibazo bye mu buryo butandukanye, uburyo asohotse muri iyi nzu, uburyo aba mu gashamburete nako kari iruhande rwe katameze neza. Ikibazo mfite nanguyeho ariko nsabye ubufasha nakwakufasha mu murenge bakantwatse kanzo zabategeye nje ku karere nagiye ku karere nawe tisubira mu murenge naho ku murenge aho bakagira ikintu baramarira bakambwira ngo ni nyisoka nyisoka mu nje hi nayo kama nkaje ko nuriza mu neza fonciage kamwe nzikwiye gusanwa arambwira tuzaze kwa kabiri nkwandikira cyangwa cyo gusana mpageze abwiye nje ni yenwa anyandikire engineer aratwangira ngo ntago mbandikiye ngo sigishinzwe gutanga ibyangombwa byo gusana rero kuva mu kwezi kwa gatatu nsaba ubufasha kugeza uno munsi mwakugiye gushyira kwa bisabye mu kwa gatandatu kundi mwaka batwirengageza batwirengageza ahubwo bakaza bamputa ngo nibaze bayihirike abayobozi b'imidugudu bakaza bakangira akamapa babone basenye ngo mbemo ibibazo rero banjyana nimba nk'umunyarwanda nicyo kintu cyanyuze ndifuza ko gye bandenganura nimba rukumfasha bakamfasha gusana cyangwa nimba rukunyumura bakangira ahandi bamwe mu baturanyi baganiriye na BTN TV bavuze ko iki kibazo ari agaterera nzamba ngo bitakagombye kugira ahantu dore ko no kureba iyi nzu ubwayo biteye agahinda n'uyu mukecuru wareba uko ameze kuba mu cyiciro cya mbere nta buryo nta n'ubundi kuba yarabonye umufasha abayobozi ngo bakamwangira ibi ni agahinda ngo kuri bo babigarutseho muri ubu buryo n'urundi rubyiruko ruvuga ko twari rwabumbye amatafari bati nafashwe mu cyiciro cya mbere yakagombye kuba yaragiye kuri liste kuko impamvu zaragaragaraga bakamuvana aha hantu kugira ngo byibura nawe arengere ubuzima bwe ikindi kuko yari yabonye umuntu w'umuterankunga ushobora kumufasha yamubwiye ikibazo arimo amwemerera ko uwo muntu amwemerera ko yamufasha umubwira ati we shaka icyangombwa cyangwa yakora hakoze ku murenge atirikada ariko mubona ko ikibazo afite n'umuntu mu cyiciro cya mbere akeneye ubufasha cyo kintu na vuga nk'inama na mu akeneye ubufasha ari mu cyiciro cya mbere nta n'ubushobozi buhamba wenda tuvuye ngo ni ba miliyaridi bafite amafaranga yo kuvuga ngo ngo barafata amazi nk'uko ubona hano amazi yagiye azamuka. Ibi byatumye ku murongo wa telefone dushaka kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Nyamirambo bwaba bigiye gufasha uyu mukecuru cyangwa se umuturage wabo barizwa mu cyiciro cya mbere utishoboye inzu itegeshejwe ibitemutse yenda kugwa ku munsi n'umugenzi maze Madame Uwera Claudine munyamabanga ashinzwe ko rw'uyu murenge avuga ko koko bazi ko iyo nzu itegeshejwe ibiti batari ko bagiye kumukodeshereza ngo ntiyabyemera ngo afite agashamburete bamo none ngo nibabonye umufatanye bikorwa nabegere hari ku murongo wa telefone ahubwo twari twanavuze ngo tumukodeshereze arabyanga ngo afite kandi ku ruhande yanga kuvamo umuntu mu gicicho cy'ambere cy'ubudehe wakwanga kumuvugururira bigize amahirwe ubonye ubushobozi abafatanya bikorwa wabyanga wese ati naze twicarane n'abo bantu tubyite umuganda dusanire umuturage utishoboye. Mu gihe gahunda ya leta ibisobanure neza ko umuturage agomba kuba ku isonga mu gihe umuturage kandi agomba kugira icyiciro abarizwamo nk'iki cy'utishoboye namba inzi ikaba imeze gutya bene aka kageni byaba bibabaje adafashijwe ariko ndari icyizere ko ubuyobozi bw'umurenge bwamwemereye ko ari kigiye gukorwa nubwo avuga ko byabaye inshuro nyinshi ku nkuru y'umukecuru inzu yenda kugwaho ikaba itegeshejwe ibiti yahunze igiteraganya imvura iguye akaba ari mu gashamburete aha ni Nyamirambo ya Kigali gendi serese nawe yirusha amaboko BTN TV.